iyi Mana igira neza narayibonye mu bihe bikomeye nabonye iwacu itugaburira mbona iwacu itwambika mbona iwacu iduhereza inzu mu mujyi wa Kigali hayiwe badukura mu mazu buri munsi tuba mu rusengero batsinda nabonye Imana iduha inzu mu mujyi wa Kigali Imana ishimwe n'ukuri n'ibyo gute ariho mubaza twe badusohoye mu nzu kubera kubura ubushobozi bwo kwishyura inzu tuba mu rusengero rw'ibatsinda ahantu bita Methodiste Libre aho yari iri ugeze kuri Kopedu hari habaga agasengero munsi y'umuhanda twarubayemo turi abana 9 n'ababyeyi mbese urumva ubuzima bwari bugoye abantu bakaza gusenga se urumva nawe nyine ntibamenye ko muhaba bari babizi nyine hari ubuzima ubamo nyine ubwo bakamenya ko ubuzima kuvuga ati Imana warantaranze nuko nyine warantanze kandi muri icyo gihe buri wese avuga ibye rero ndagira ngo ntangaze iri tangazo umuntu uri bwumve iki kiganiro ashobora ko narabaye nka yamumye nkuko nabaye nka yamumye cyangwa se wandera ko Gideonisi Pete Saida ashobora kuba yarabaye mbese iciro ry'imigani ariko nkubwire ngo ni ahantu haba Imana itagukura ihanganire mu bigeragezo urimo kandi burya muri izo ntambara zose z'ubukene n'ibiki byose uhuramo n'amagambo atandukanye uhuramo n'abagabo b'ibigoryi batandukanye icyo navuga ni iki rero iyo uri muri ubwo buzima bwose icyo ukora uguma ku mwami wawe ndabyibuka reka mbivugeho nigeze njya ahantu mahura n'umuntu w'umugabo arebye ubuzima ndimo aravuga ati rero genda ndumva kugira ngo ugume muri ubuzima Letitia wajya unyihera nkakugurira amavuta n'imyenda mureba ndavuga niho ya Disi ntibishoboka ndabizi ko Imana yavuganye nanjye izangirira neza kandi ni ukuri ko ashaka ko muzajya musanga kandi koko Imana yanabaye bidaciye muri izo nzira irandengera gusa wamusubije guke urabyumva nawe nuko buzima ushobora no kumubwira nawe wazitoka shitani izina rya Yesu rero nyago ntangaza itangazo ashobora kuba ari umugenzi wanjye uri muri uno buzima akumva ko iherezo rye ariko yaca mu nzira mbi kanyamara hari icyo yavuganye n'Imana hari abo ngewe nzi bagihora n'ubuzima bumeze gutyo bikarangira bishingiye ingo zikaba mbi babahanuzi bagenzi banjye twasenganye abanyamasengesho twagiye dusengana benshi bagiye bahura n'intambara nk'izo nahuye nazo bikarangira bicira izindi nzira sibyo bikarangira wenda abonye bizanze bamwe bakishingira abandi bakabatera inda ndashima Imana ko muri ibyo bika byose byabaye iyi Mana yandengeye Mana ishimwe Mana yafashe ukuboko nanjye mba narawe nk'abandi bose ariko Imana irandengera kuba nyiri umukobwa ndabishimira Imana si kubw'imbaraga zanjye zahabaye si kubw'amaboko yanjye yahabaye si nuko nari mubi byatuma mbura umugabo n'abatereka ahubwo nyira babashaka kuguprofita muri ibyo byose ndashima Imana yanteye igitinyiro yatumye mbese ntiyemeye ko abantu banzi ko bingana bityo ngo wenda bangene muri izo nzira ndashimana ko ubu mpagaze gutya shimana ko nyiri umukobwa Imana ishimwe inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye rero n'umutumirwa wacu niwe tugiye kuganira no kurikira neza ikiganiro tugiye kugirana ndazi neza yuko utari buze guhomberwa kuko kiraba kirimo ivuga butumwa mu buryo bugiye butandukanye ni munyemerere dutagire tumusuhuza tumuhereza ikaze kwiyobokamana mwiriwe neza kandi muraho murakomeye ego muraho amakuru ni meza bawutuguha ikaze kwiyobokamana TV murakoze uratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kubana nande muri iki kiganiro nitwa Mutuyimana Letitia ndo mukristo ndo mukobwa yego Letitia umeze neza rero meze neza nta kibazo umurimo w'Imana urawukora ukagenda nta kibazo uracyayobora za groupe z'amasengesho turakomeje nta n'impamvu yo gucogora tugiye kuganira na Letitia ni munyemerere dutangire tubasuhuza
aho muherereye hose, abari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba, mu mujyi wa Kigali, dusuhuze abo mu bihugu bitandukanye yaba ibituranye n'u Rwanda ndetse n'ibyo ku mugabane wa Afurika hirya ya kure, mu yindi migabane, muri Amerika, muri Australia, muri Canada ndetse no ku mugabane w'i Burayi no ku mugabane wa Aziya. Mwese turavuze ngo Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu. Wowe ureba ikiganiro nk'iki ukaba ubabaye, ushavuye, wizera yuko Imana yatabaye abandi izagutabara nawe, kuko ntabwo ari wowe izigiriza aho nkana, naho wowe uri mu bisubizo ujye ugenda utabara abababaye, wifatikanye nabo, kuko Yesu yivugiye yuko abajyana nawe gutabara abandi aribo bajya bagabana umugisha w'Imana. Reka rero twakira uyu mutumirwa, tugiye kuganira aduha ubuhamya butandukanye ndetse n'undi murimo w'Imana mu buryo butandukanye. By'umwihariko nkaba nishimiye kongera kumvikana cyangwa kugaruka ku Iyobokamana TV mu gihe nari maze ndwaye, nshimira cyane abagiye badusengera mu buryo butandukanye. Reka rero nari nkumbuye gukora ibiganiro, kandi ngira ngo n'abantu benshi bari badukumbuye. Twagarutse rero mu kazi, Imana ibahereze umugisha. Letitia rero ni muntu ki? Yabivuze nyine muri make, ni umukobwa, birumvikana, ni umukristo wo mu itorero rya ADPR, akaba ari umunyamasengesho, ibyo byo birazwi, ariko wenda kugira ngo abantu basobanukirwe neza aratwibwira noneho mu buryo burambuye kugira ngo tuze dukomerezaho rero ikiganiro. Uzi kwibwira ko birenze ibyo nibi. Nibyo nawe. Ni umwana wa kangahe mu rugo? Turabana 9. Ubyara 10. Genda umwana wa 4. Yego. Okay. Baravuga ngo iyo Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye, ibanza kumunyuza mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo azabone uko akomeza abandi. Letitia ukorera Imana, umunyamasengesho, yanyuze hehe? Imana yamunyujije hehe? Cyangwa amakosi y'Imana yayakoreye ahagana ku wuhe musozi cyangwa mu bihe bibaje? Byose turashaka kuduha ubuhamya bwawe kugira ngo abakozi b'Iyobokamana TV basobanukirwe neza ko iyo Imana ishaka gukoresha umuntu ibanza kumunyuza ahakomeye mu bikomeye agakomera. Murakoze. Ubuhamya bw'umuntu ntiyabura. Ko byagenda kose umuntu aba afite ubuhamya. Ubuhamya buratandukanye, ariko ubuhamya bwo umuntu yabura turabufite. Reka wenda ukuntu wambwiye ngo nivuge birambuye. Jyewe mvuka mu bana 10, ariko umwe yarapfuye, ndi umwana wa 4 mu mbyaro ubwo 10. Kavukire ni Kibungo ngo n'Iburasirazuba. Ubuhamya bwanjye bwo ndabufite, bushingiye ku ndirimbo mfite iva ngo nta habi Imana itakura umuntu, nta n'aheza Imana itakugeza. Imana ishimwe. Ubuhamya mundebye, ariko ntabwo nkuze cyane. Ntabwo nkuze cyane, ariko ndanakuze. Reka mbivuge gutya. Uyu murimo rero umuntu ahuramo n'ibintu byinshi bitandukanye, by'ubuzima bubi n'ubwiza, cyangwa se inzara n'ibindi bitandukanye. Jyewe nahuriyemo n'ikintu cyitwa inzara. N'inzara nyihuriramo n'ikintu cyitwa kubura imyambaro, kubura n'amavuta n'inkweto. Urumva nyine ibyo byose bisa nk'aho bikubiye hamwe. Twebwe rero twavuye i Kibungo, tuza tuje turi umuryango. Buriya ibatsinda ari nk'umuntu wibatsinda mbonye yahita abimenya. Ubuzima twanyuzemo buzwi na bamwe, ni koko n'ubu ngubu bambonye bati ni wowe Letitia, cyangwa si wowe, bitewe n'ukuntu nyine hari ukuntu umuntu aba mu buzima ukabona ntiuzabuvamo. Cyane ho ndi kuri Methodiste Libre yo ku Gisozi, ntarajya muri ADPR, ho niho ubuzima bwari bukakaye. Njye rero mureba nacukuye umucanga hariya muri Batsinda, ubwo ababibona abanzi bahita bamenya ko ari jyewe. Wacukuye umucanga? Kandi buraryowe, twari tuziranye. Ariko nyine hari ibintu bikubaho nibe ngombwa ko ugomba kubivuga ugaceceka, kubera nyine bwa buzima bw'inzara. Ariko burya Imana igucunda igushakamo iki?
amavuta. Muri icyo gihe rero kimeze gutyo ikavuga ngo nzabagirira neza, ukumva ineza iragoye no kuyumva. Hari igihe Imana ivuga ngo nzakugirira gutya, wowe ukumva ntibishoboka, sibyo? Ukumva ntibishoboka, ukumva ntibyakunda, bitewe n'igihe ugize gute uhagazemo. Rero igihe twari turimo, ndabyibuka dutuye Ibatsinda hariya, kubera ubuzima twari turimo, twabaye mu nzu bayidukuramo, birangira naho twari turi dutuye dusaba ko tuba mu rusengero ahantu muri Methodiste. Naho tugiye kuhaba nabwo byabaye intambara, ubwo hari ibyo mbaye ndetseho gatoya. Icyo gihe muri iyo minsi njye nararwaye, bari barandoze ngera kure. Ariko muri ubwo buzima bwose no kuba mu rusengero, ibaze kuba mu rusengero muri abana 9 n'ababyeyi ni ibintu bigoranye. Mbese ubwo urumva nta bashyitsi, hari igihe ubamo abashyitsi ukabaheza. Mbese ubwo abo mu ntara ntibadusuraga n'abandi ntibadusuraga. Hari n'igihe cyageraga ku cyumweru ntiturye kubera ko nyine naho gutekera hari. Haleluya! Ariko Imana ikavuga ngo muhumure nzabagirira neza. Ndabyibuka rimwe, hari igihe umuntu asenga amasengesho y'iminsi 5 cyangwa 3 bikarangira uvuye muri aya masengesho ntubone icyo kurya. Nyamara mbere tugifite narasengaga amasengesho y'iminsi 2 nkarukira agatoki karyoshye cyangwa se igikoma, cyangwa se igikoma. Ariko hari igihe nagezemo nkasenga 3 cyangwa se 5 simbone n'igikoma, nkongera nkasenga ndi y'agahato. Ariko muri iyo minsi, muri ibyo Imana ivuga ngo nzabagirira neza. Mana ishimwe! Ndabyibuka rimwe ukabura umwenda wo kwambara. Hari umukobwa umwe wajyaga nkuburira, yarabyibushye. Noneho urumva imyenda y'umuntu ubyibushye, ngende gupima 38 ni ibintu bitumvikana. Mbese ubwo ntibyankwiraga. Ariko muri ibyo bihe byose Imana ati nzabagirira neza, ikambwira ngo nzakwambika, nkumva nta hantu inzira zabyo zaboneka. Imana ishimwe. Ariko hahandi utabona inzira, ni Imana ikigira gute? Ni Imana igica inzira. Imana ishimwe. Amen. Icyo gika tukibamo tuyibatsinda, tukibamo Imana imbwira ngo nzagukoresha, uzankorera, uzagenda hafi na kure, nkumva nibishoboka. Muri iyo minsi rero kubera inzara napimaga 38 n'umunani ibyo napimaga, ku buryo n'ubu ngubu iyo abantu bamboye babatitse yarashatse bya ubuzima. Mbese bahinduye amagambo, ni nka yamumyi Yesu yamaze Imana ishimwe. Ubu ngubu mpagaze iyo umuntu ambonye anzi muri icyo gihe aravuga ngo mbese ni Letitia cyangwa n'undi. Iyo rero umuntu ataje no kumbaza agira ngo narashatse, kubera ko nyine abona ko ibiro byiyongere. Imana ishimwe. Nanjye nabaye nkawe iramumye Yesu amaze kuyihumura. Haleluya! Babandi bamubonaga arimo asabiriza ari handi kuri ya nzira, bavuga ngo mbese uriya niwe cyangwa siwe. Nanjye niko byangendekeye. N'ubu yamuye naba ngo mbese yaba ari wowe cyangwa se wowe. Kabiko nabo dusengana ku rusengero Ibatsinda, bavuga ngo mbese ni wowe Letitia. Rimwe nigeze kujya gusenga muri iyi minsi yashize Covid, bafungura insengero neza abantu baranyoberwa. Imana ariko reka mbabwira Imana igira neza kubera kunteraho inyama. Kandi cyo nawe uranyibuka ko nari muto cyane. Imana ishimwe. Rero twagiye dura n'ibintu byinshi bitandukanye. Wenda njyewe umukobwa hari igihe uhura n'ibyo bibazo byose by'inzara. Urumva ugize ubuzi ibyo kurya ntago amavuta aboneka, sibyo? Ubuzi ibyo kurya ntago imyambaro iboneka, ubuzi ibyo kurya ntago inkweto ziruboneka. Mbese ubuzi ibyo kurya n'isakoshi n'uribyo, kandi ndi umukobwa. Haleluya! Muri ibyo byose habamo ibishuko bitandukanye, ariko ntibyigeze binjyana mu zindi nzira. Imana ishimwe. Ndi Letitia wa kera nkaba na Letitia ubu ngubu. Imana ihimbaza.
muri iyo minsi yose rero Imana ikavuga ngo nzakugirira neza, nzakwambika, nzakugaburira, nzaguha imyambaro ujyanishe, nzaguha inkweto, nzaguha amasa. Mbese nkumva njyewe ibyo barimo bavuga nkumva ntibyumvikana. Numanuriye akamenya ngo ndi Uwiteka Imana, ikambwira ati nzakwambika, nkumva ko ari igipindi cy'abahanuzi, mbese nkumva ko ari igipindi cy'Imana, nkumva ko bidashoboka. Ndashimira Imana muri ibyo byose rero. Muri izo ntambara twaciyemo ndabyibuka rimwe mbura amavuta yo kwisiga, sinjya mbyibagirwa. Mbura amavuta yo kwisiga, ndagenda ahantu mu rugo rw'umuntu, nsanga ahantu hari agasabune ku idirishya ndakiga, kuko cyari igihe cyanjye nyine, cyari igihe. Ndatangazira ijambo mvuga gutya ngo ubuzima urimo nawe uhagaze uko bizagenda kose, niba Imana ivugana nawe kaba kizakugira neza, naka uzagira gute, iyi Imana izabikora. Imana ishimwe. Ndabyibuka muri iyo minsi ni ibisabune ku idirishya, kuko nyine ntayo nari mfite, narayikarabaga inkongera nkagira gute, nkayisiga. Ariko ngo nzakugirira neza, nzaguha amavuta wisiga unoge, nzakwambika uberwe, nkumva ntibishoboka. Ariko iyo ndebye muri iyi minsi hari ibintu Imana yakoze kandi byari bikomeye, hari ibintu Imana yakoze mbona ko bidashoboka, hari ibintu Imana yakoze mbona ko nanzira. Imana ishimwe. Nara utabazi nge nkabubura. Ndabyibuka nimwe mbuze kanta yo kwisiga mu mutwe, musatsi wanjye yaranyereyeho, ibyo ndabyibuka. Imana irabwira ngo humura, nubwo yemeze gutya nzakugirira neza. Imana ishimwe. Nzakugirira neza. Iyi Imana igira neza narayibonye mu bihe bikomeye. Nabonye iwacu itugaburira, mbona iwacu itwambika, mbona iwacu iduhereza inzu mu mujyi wa Kigali. Hayiwe badukura mu mazu buri munsi, tuba mu rusengero batsinda. Nabonye Imana iduha inzu mu mujyi wa Kigali. Imana ishimwe. Nukuri n'ibyo gute ariho mubaze twe badusohoye mu nzu kubera kubura ubushobozi bwo kwishyura inzu. Tuba mu rusengero rw'ibatsinda ahantu bita Methodiste Libre, aho yari iri. Ugeze kuri Kopedu hari habaga agasengero munsi y'umuhanda. Twarubayemo turi abana 9 n'ababyeyi. Mbese urumva ubuzima bwari bugoye. Abantu bakaza gusenga se urumva nawe nyine ntibamenye ko muhaba byari bari babizi. Nyine hari ubuzima bubamo nyine ubwo bakamenya ko ubuzima uri Imana warantaranze, nuko nyine warantanze. Kandi muri icyo gihe buri wese avuga ibye. Hari uvuga ati kundi wasubije abana mu cyaro, nyine babwira papa. Abandi bati si undi wabazanaga i Kigali kumara iki. Ariko muri ibyo bavuga ngo gurisha aho bamwe. Ariko dushimiye Imana ko ibyo byose yavuga ngo nzabagirira neza. None ubu ngubu turatuye. Urumva Imana yakoze ibintu by'imbaraga kandi ibintu by'amaboko akomeye. Ndayishimira muri ibyo bihe byose rero, ntabwo nandagaye. Muri ibyo bihe byose byo kubura amavuta, byo kubura imyambaro, byo kubura inkweto n'isakoshi, kandi hari igihe umuntu agira mu myaka akagiriraho. Muri ibyo bika byose byabaye, ntabwo nigeze niyandurisha ibyo kurya by'iki by'ubwami. Amen. Haleluya. Amen. Hari igihe Imana ngo nzakugirira neza, nzagukorera ibi ngibi. Njya nkunda kuvuga ngo nibyo Imana itarakora izagira gute, izabikora. Cyoko isigaje ikintu kimwe gusa. Ntabwo nkifuza. Ariko abantu bagitekereza. Oya ntacyo n'abakibwi. Izagikora nacyo n'ukuri. Nacyo kandi nkurikije iby'Imana yakoze, mbona byari bikomeye kurenza aha ngaha ngeze. Sibyo? Hari igihe cyabayemo no guteretwa ntuteretwe, bakabona uri umwana, uri umukecuru, uri umukobwa, mbese barayobewe icyo uri cyo. Barayobewe icyo uri cyo. Bivuze ngo iki rero, aho Imana yagiye idukura niho hari habi. Ahangaha duhagaze dufite icyizere cy'uko nibyo itarakora izabikora. Imana ishimwe. Ndimbo nayo ngo nahaba Imana itagukura. Ariko nukomeza kuvuga indirimbo utaririmbaho rero nacyo ndaza kuririmba. Nahabi Imana itagukura,
nanaheza imana itagushyira. Nari mbonye ahantu hari imana ikuye mu rugo iduhereje inzu umujyi wa Kigali, mbonye iyi imana itugaburiye umuceri tugahaga, mbonye iyi imana inyambitse bikemera, kabiri kamwe ngo nzaguha kuberwa, gusa simberewe ikaba ngo nzaguha kuberwa bigakunda, niba ngo nahabe imana itakura umuntu nanaheza itagira gute itakugeza. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Buriya mu buzima aho uri iyo uhavuye haboneka undi, hari undi nawe uri mu buzima nk'ubwo narize gute narindimo. Niba afite ijwi ry'Imana niba ngo nzakugirira neza, iri ryonyine gusa Jowe, nzakugirira neza, iri jambo iruhagazemo neza nturiteshuke, ni ukuri naho byatinda. Haleluya, naho byatinda Imana igira gute, iyi Imana irabikora. Reka ndirimbe indirimbo nayihimbye muri ibyo bihe nyine mbonye hari ibyo Imana idukuyemo, hari n'ibyo Imana igize gute idushyizemo, numva inyuze umutima wanjye, numva iramfashije. Reka nyiririmbe. Muri iyi suhura n'ibibazo, intambara n'ubukene, kwambara ubusa no kurwara, ibindi byose uhura nabyo. Muri iyi suhura n'ibibazo, intambara n'ubukene, kwambara ubusa no kurwara, ibindi byose uhura nabyo. Nahaba Imana itagukura, naheza Imana itagushyira, kuko ari ifite ububasha ku buzima bwawe. Nahaba Imana itagukura, naheza Imana itagushyira, kuko ari ifite ububasha ku buzima bwawe. Umwana muto Dawidi yiberaga mu ishyamba, aragiye inama za se, Mana uramutoranya umwimikisha amavuta umugira umwami. Umwana muto Dawidi yiberaga mu ishyamba, aragiye inama za se, Mana uramutoranya umwimikisha amavuta umugira umwami. Nahaba Imana itagukura, naheza Imana itagushyira, kuko ari ifite ububasha ku buzima bwawe. Nahaba Imana itagukura, naheza Imana itagushyira, kuko ari ifite ububasha ku buzima bwawe. Ubona ko bikomeye, uvuga ko bidashoboka, Imana niyo ifite ububasha ku buzima bwawe. Wowe ubona ko bikomeye, uvuga ko bidashoboka, Imana niyo ifite ububasha ku buzima bwawe. Nahaba Imana itagukura, naheza Imana itagushyira, kuko ari ifite ububasha ku buzima bwawe. Nahaba Imana itagukura, naheza Imana itagushyira, kuko ari ifite ububasha ku buzima bwawe. Amen. Amen. Ngira ngo mwabyumvishe yuko nta hantu habi Imana itagukura, kandi ngo nta naheza ni ukuri Imana yo mu ijuru. Haleluya, haleluya. Kuko niyo ifite ububasha ku buzima bwawe. Letiti yarimo aratuganiriza ubuzima bw'inzitane yanyuzemo, uburyo Imana yamukaranze iramwanika, none ubu ngubu ari mu gihe cyo kwanurwa n'Imana, ari mu gihe arimo arasetswa nayo, ari mu gihe Imana yamuhinduriye amateka. Wari ufite ibiro 38 bingana n'ibya ya myaka yampumye yamaze ku kidendezi cy'Ibetesida, itegereje yuko hari uwayijugunyamo ngo ikire. Urabona yuko Imana yateyeho
inyama no kuri yamuhinduriye amateka ni umukobwa mwiza cyane w'ikidama domanje urumva ngira ngo ni ibintu bisobanutse cyane. Aha nuko rero Imana rero biguhinduriye amateka. Impano yo kuririmba yo yaje gute? Yivuga butumwa dukunda guhurira mu biterane hirya no hino ubwiriza, byagenze gute uyu muhamagaro wawinjiyemo gute rero? Muri icyo gihe burya akenshi uzareba uri mu ntambara nibwo usenga cyane, si ibintu tuzi twese. Iyo uri mu ntambara ariko se buriya niko byari bikwiye kugenda wenda nkamwe abakozi b'Imana simbizi, ariko turasenga. Buriya Satani ntigiriganyiriza abantu mu bisubizo bamara gusubizwa buriya ntibashobora gutuma Imana yanga kubasubiza kugira itababura. Niba iyo umuntu ari mu bibazo ngo ariho yegera Imana cyane, ariko akenshi hari umutumishi wundi uri buze kubwiriza nyuma yawe cyangwa gutanga ubutumwa, icyo kibazo arakinsobanura. Ubu impamvu abantu iyo basubijwe bahunga Imana baba bari mu bibazo bakayishaka, buriya ntibishobora gutera Imana kutabasubiza ngo ibagumane, kuko ngaho kugira iguhombe yaguhombye. Komeza. Muri icyo gika cy'ubwo buzima, ariko hari akantu ntavuzeho. Ubu nabyukiye mu kirokore, navukiye mu kirokore nyibyirukiramo. Ubwo rero urumva, kandi ubwo buzima nyiri umwana ntabwo nigeze mbukandagiramo. ubwo buzima wenda bubi turi Kibungo ntabwo nigeze mbukandagiramo. ubwo buzima rero bumvaho ndi i Kigali, noneho kandi mu gihe cyo gusenga cyane, noneho ibyo byose byaje bisanga ndimo gusenga cyane. noneho iyo ibibazo ari byinshi ku muntu nibwo umuntu asenga. hari igihe ubona ko nta biryo mu rugo bihari ugahita ufata umusenshi y'iminsi nk'itatu, siko bimeze. n'ubundi nutayasenga n'ubundi ntabwo uri kwiyiririza ubusubuzi. muri cya gika rero kimeze gityo, urasenga muri ya masengesho nibwo Imana ikuvugishamo cyane. muri cya gika cy'amasengesho, muri bwa buzima iteka uri gusenga mu misozi runaka, mu butayu runaka, mu buvumo runaka, cyangwa se mu rusengero runaka. bivuze ngo kuko nta n'akazi uba ufite, muri aya masengesho menshi rero Imana ikuvugamo byinshi. Imana ishimwe. ntihandi ngo nzagutabara, nzakugirira neza, nzakwambika, nzakora ibi ngibi. iyo urebye abantu benshi muri iyi minsi Imana yarengeye, yagiye babwira muri cya gihe nta myenda bafite, nta byo kurya, igenda igira gute, igenda ibikora. Imana ishimwe. muri bya kandi hari nubwo nyashima n'Imana, hari ibintu njya ndeba ngo Letitia ngo ngatinzeho gushaka simbizi, ariko nyine bagiye babivuga mwati igihe muzi kucya atinze gushaka ibiki, ariko njya ndeba nkabona iyo nshaka muri cya gihe nari ndimo, nabwo nyine nari kugira urugo ruhwanye n'igihe nari ngize gute, nari magazemo. wenda utararenga aho ngaho kuri icyo cyo gushaka, uvuga iki ubundi ku bantu basa n'abahatiriza abandi gushaka nko ku mbaraga, cyangwa ese kuba Letitia atarashaka ni umukobwa mwiza, ni uko atarambagizwa, ni uko w'Imana ivuga cyangwa isezerano ryabona ritaraza, bigenda gute? umuntu ashobora kubyibaza. burya igihe isaha cyangwa se igihe cy'umuntu ntabwo kiba cyakageze. si uko umuntu atarambagizwa, ahubwo igihe cyangwa se n'uw'Imana yakugeneye, ubwo ntabwo abatarazi uw'Imana yangeneye nyine ubwo ntabwo aba, si uko turarambagizwa pe, ariko ubwo Imana yagene ntabwo abatarazi. ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane. Letitia rero atangira gukora umurimo w'Imana, amaze gukora indirimbo zingahe? bimeze gute iby'umuziki wawe? maze gukora indirimbo 10 amawodiyo. noneho rero Letitia ni umukozi w'Imana, ni umubwiriza butumwa bwiza. mu minota dusigaranye mike, ndabona Bibiliya iruhande rwawe, hari ijambo riri kugufasha cyane. ndashaka yuko ugira ikintu umubwirira abantu bari kureba Iyobokamana TV mbere yuko turi buze kugana ku musozo. Imana ishimwe. n'undi Bibiliya iri impande yanjye, ariko ntabwo ndi burenge kuri iriya jambo, sindirirwa narisoma, ariko ndashaka kuvuga kuri iriya jambo ry'impumyi ho gatoya. n'undi rijyanye n'ubuhamya natanze, buri wese ari bwumvemo. ni ijambo nkunda, cyangwa se muri iyi minsi irindi mufite amagambo menshi yo kuvuga, ariko iri niryo numva nshaka kuvugaho. Imana ishimwe.
ntabwo ndibwirirwe ndisoma mwese murarizi. Ni iyi mpumyi yari irimo isabiriza iri ahantu ku nzira ngo Yesu ayinyuraho. Mu kuyinyuraho ngo ari kumwe n'abigishwa nkavuga ngo mbese uyu muntu ko yavutse ari impumyi ahari yaba ari icyaha cye cyangwa n'icy'ababyeyi. Imana ishimwe. Arabwira ati oya ntabwo ari icyaha cye nta nubwo ari icy'ababyeyi ahubwo ni ukugira ngo Imana ishimwe imirimo Imana igiye gute yerekanirwe muri we. Hari igihe umuntu ahura n'intambara zitandukanye ari ukugira ngo imirimo y'Imana igihe Imana izamutabarira zerekanirwe mu ki muri we. Imana ishimwe. Ikareka ukambara ubusa ikareka ukajya kubwiriza wambaye inkweto wenda zicitse ni ukuri kandi Imana ibona ko ari ngombwa. Ikareka ukambara ishati icuyutse ukajya mu ivugabutumwa buri wese akakugiraho ijambo n'icyo ashaka kugira ngo Imana igihe izakwambikira. Aleluya. Nusubira hahandi ni gute byagenze bite twamubonaga cyagiye yambaye ubusa yambaye umwenda ucuyutse ese nta nkweto ese sinzi mbese uyu muntu byahindutse gute n'umuntu ukubonye. Aleluya. N'umuntu ukubona akabona ko hari impinduka. Imana ishimwe. Yesu arabwira ati ni ukuri nubwo uyu muntu yavutse ari impumyi ntabwo ari icyaha cye nta nubwo ari icy'ababyeyi. Hari igihe kigera ku muntu sibyo akaba mu butayu umuntu yakora akabona ko ari ibyaha byatumye uba mu butayu. Reka mvuge gatoya umuntu ashobora kundeba leta bati kuba leta ataratabarwa tuzi ko uyu mukobwa yasenze igihe kirekire impamvu atari gutabarwa ashobora kuba ari ibyaha. Bibaho rwose ukaba mu gihe cy'ubukode burebure bumaze igihe kirekire noneho hari uwo mwasenganye babonye amazu. Aleluya. Babonye amazu bari bati ni gute Joel akiri mu bukode impamvu ni ibyaha bye yakoze. Hari igihe uba mu bigeragezo abantu bakumva ko ari ibyo wagize gute wakoze. Aleluya. Yesu ati ntabwo ari ibyaha bye nta nubwo ari iby'ababyeyi. None tujya n'abandi bantu baturebera muri karande kavuga ati buriya impamvu atarashaka buriya niwabonye ko byagenze kuba buriya akura amafaranga ariko ntayatunge buriya hari ukuntu byagize gute byagenze. Imana ishimwe. Bakuye muri ya karande y'iwanyu kandi niba nakuzi siko bimeze. Arababwira ngo nubwo mubona yaravutse ari impumyi ntabwo ari icyaha cye nta nubwo ari icy'ababyeyi ahubwo ni ukugira ngo mirimo y'Imana igira gute yerekanirwe muri we. Imana ishimwe. Haleluya. Ni ukugira ngo iyi mirimo y'Imana nitabara Joel imirimo izagaragara muri yo nitabara Letitia iyi mirimo y'Imana izagaragara muri yo. Imana ishimwe. Kandi Imana igiye gutabara iyi tabaye irabigaragaza sibyo. Iyi Imana yitayegira gute irabigaragaza. Hari abatuzi Imana agiye itabara tubati kabisa Imana yagize gute Imana yaramutabaye mbese bigaragarira amaso y'iki y'abantu. Iyi mpumyi nayo rero ngo Yesu ayigezeho mwumva ijambo yakoresheje. Imana ishimwe. Imana idutobera kondo natwe idutobera kondo. Aleluya. Arabwira ati noneho rero iyi mpumyi sinyisiga gutya ngo narije ngo cira amacanshwe hasi ngatoba kondo ngasiga kuri ya mpumyi igize gute ngirahumuka. Imana itobera kondo muri uyu mwaka. Imana ishimwe. Nimara guhumuka iyi mpumyi ngo nuko ngaramya ngo nagira igisoro ngajya kwidumbaguza ngo aragendera humuka ngo geze hahandi abandi basanga ari masabiriza. Uzi gusabiriza uhumye hari wamukubitaga buriya hari wamuhaga igipapuro simbizi mbese bitewe n'ubutayi yari arimo hari abamukwenaga bamuciraga mu mafimbizi ariko hariya ku muhanda yarari yahuyemo n'ibintu byinshi bitandukanye. Imana ishimwe. Haleluya. Iyi mpumyi imaze guhumuka babandi bamubonaga arimo asabiriza ngo ari hahandi yicaye bamwe bati mbese niwe cyangwa siwe. Niko Imana ijya gukora ibintu abantu bagahindura amagambo. Imana ishimwe. Nanjye nibyo Imana yankose abantu bahindura amagambo kuko nubwo abantu bajya bashidikanya bati mbese uriya ni wa mukobwa cyangwa ntabwo ari we. Ubu ngenda nisobanura inzira zose ariko ni Imana igize gute ni Imana yabikoze. Bamwe bati mbese niwe abandi bati siwe abandi batasa nawe. Muzi ko nanjye muri iyi minsi niko mpagaze. Iyo umuntu ataje ngo ambaze ngo mbese Letitia arabati bashobora kuba atari we cyangwa se siwe abandi bamwe bavuga byinshi bitandukanye. Ubundi ubu ngubu ndeba narananutse muri iyi minsi ubundi mbona ari mbyibushye cyane noneho buri wese akivugira ibyo ashatse.
ndetse akavuga ibyo ashatse ati wazarashatse gutya nyine umuntu avuga ibyo ashatse bitewe n'uko nanganaga mbere n'ubu ngana gutya numva birimo ntuzi intera ndende kumva ngo wangana ukiri umukobwa gutya n'undi ukiri umukobwa bahita bumva ko nyine washatse n'urugero ariko hari impamvu ndabyibuka rimwe turi gusenga imana ngo nzakubyibushya nkumva kubyibushya sinzi ko nabibona nkumva ntibishoboka urabona ngo mbese uyu nguyu ni yamumye yabaga ahandi irimo gusabiriza cyangwa si yo aleluya impumyi yavuga ati ni ukuri ni njyewe ubaga haha mbese wahumutse ute byagenze bite imana ishimwe arababwira ati burya ndi hahandi ndimo gusabiriza hari umugabo waje witwa yesu nuko yaje arampumura hatoba kondo arampumura ndahumuka imana ishimwe ngo ntibabyemera ngo bajyane iwabo kubaza ngo mbese uyu yaba ari wa mwana wanyu tuzi wavutse ari impumyi niko bizagenda imana ishimwe kandi si aha ngaha gusa hari ahandi imana izatugeza niba kuvuga ngo n'aha ngaha ndi mfite ibyiringiro by'uko nzahava imana ikangeza ahandi imana ishimwe imana ishimwe niba nanjye ngo nzakwambika nkaba nambaye ni ukuri ndi umuntu ndanyurwa mba numva n'ibindi birenze ibyo nambaye imana izajya gute imana izabinyambika mbese nangaha ndi nzagira ahandi imana yagambiriye kuko imana iracyamvugaho ibindi bintu kandi bikomeye niba ngo uku nguku mpagaze mba numva n'imodoka nzayitwara yanjye ni ukuri nkurikije iby'imana yakoze bimwe by'imbaraga mbona bidashoboka mbona ibyanjye ari ugupfa ari ukwipfira mbona nta buzima mbona nta tangire nta herezo iyo ndege mbona Letitsi yameze gutya mba mbona n'imodoka yanjye nzayitwara ndetse n'inzu nziza imana izayiha ndagira ngo mbwire umuntu wese ahangaha navuye hari undi uhari ahangaha navuye hari undi uhari nkubwire ngo hagarara kuko imana yakuvuzeho burya nawe cyatinda imana izagisohoza yaravuze kwambara uzambara yaravuze kurya uzarya yaravuze kugiraho kuba imana izahaguha kuko nta hantu haba imana itakura umuntu ntahe zitagira gute itakugeza imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe muri ibyo bihe byose hari abagiye badufasha gusa imana ihimbazwa hari igihe gushyira mu gashuri ikakuzanira umuntu ugufasha muri ako gahe nta myenda mfite nari mfite unyambika akanzanira akankuburira urumva nayo imikuburano nyine ni yayindi bishaje ariko nacyo narayibonaga muri icyo gika cyo kubura ibiryo hari uwamaga igiro cy'umuceri sibyo cyangwa se ibiro bibiri gutyo tukabona iwacu turareba iremeye muri icyo gika rero uyu muntu abayemo imana itaraza imana imucira akanzu icyo kiro cy'umuceri akibone we mwambaro umukuburira agere gute awubone ubu nanjye ndidodeshereza nkagira isakoshi yanjye nkagira inkweto nkajyanisha imana kitakoze rero n'ibyo itarakora nzi njye ndimo ndayibwira muri iyi minsi niki sigaje ni kimwe gusa ni kimwe ubundi rwose Letitsi nta kibazo kuko ibindi byo mba mbona imana yarabikoze kandi ibyo itarakora izagira gute izabikora rero ndagira ngo ntangaze iri tangazo umuntu uri bwumve iki kiganiro ashobora ko narabaye nka yamumye nkuko nabaye nka yamumye cyangwa se wandera ko igideresi pete sayida ashobora kuba yarabaye mbese iciro ry'imigani ariko nkubwire ngo ni ahantu haba imana itagukura ihanganire mu bigeragezo urimo kandi burya muri izo ntambara zose z'ubukene n'ibiki byose uhuramo n'amagambo atandukanye uhuramo n'abagabo b'ibigoryi batandukanye icyo navuga ni iki rero iyo uri muri ubwo buzima bwose icyo ukora uguma ku mwami wawe ndabyibuka reka mbivugeho nigeze njya ahantu mahura n'umuntu w'umugabo arebye ubuzima ndimo aravuga ati rero njye ndumva kugira ngo ugume muri ubuzima Letitsi wajya unyihera nkakugurira amavuta n'imyenda mureba ndavuga niho ya disi ntibishoboka ndabizi ko imana yavuganye nanjye izangirira neza kandi ni ukuri ashaka ko muzajya musanga kandi koko imana yanabaye bidaciye muri izo nzira irandengera gusa wamusubije nguki urabyumva nabi nubwo buzima ushobora no kumubwira nabi izina rya Yesu rero ngo ntangaze itangazo ashobora kuba ari umugenzi wanjye uri muri uno buzima
akumva ko iherezo rye ariko yaca mu nzira mbi. kandi nyamara hari icyo yavuganye n'Imana. hari abo njyewe nzi bagira n'ubuzima bumeze gutyo bikarangira bishingiye ingo zikaba mbi. babahanuzi bagenzi banjye twasenganye, abanyamasengesho twagiye dusengana benshi bagiye bahura n'intambara nk'izo nahuye nazo bikarangira bicira izindi nzira, sibyo? bikarangira wenda abonye bizanze bamwe bakishingira abandi bakabatera inda. ndashima Imana ko muri ibyo bika byose byabaye iyi Mana yandengeye. Mana ishimwe. Mana yafashe ukuboko nanjye mba narawe nk'abandi bose ariko Imana irandengera. kuba nyiri umukobwa ndabishimira Imana. si kubw'imbaraga zanjye zahabaye, si kubw'amaboko yanjye yahabaye, si nuko nari mubi byatuma mbura umugabo n'abatereka ahubwo nyiraba bashaka kuguprofita muri ibyo byose. ndashima Imana yanteye igitinyiro yatumye mbese ntiyemeye ko abantu banzi ko bingana bityo ngo wenda bangene muri izo nzira. ndashima Imana ko ubu mpagaze gutya, shima Imana ko nyiri umukobwa. Imana ishimwe. iri ni ishimwe rikomeye kandi ndivugire hano. ni ishimwe ko hari abo nzi twazanye muri ibintu by'uyu mugabo, twasenganye bamaze gutarabuka bamaze gutakara, kandi pe twari tuziho imbaraga kandi bari banashoboye banaturenze imbaraga. hari igihe njya mbona nkabona umukobwa w'inshuti yanjye nkabona twarasenganye muri ibyo bihe, nkabona wenda ahetse nk'abana babiri kandi nta mugabo afite. ibyo bintu gushima Imana. bari Imana warakoze basi, nubwo ntarashaka ariko hari ibyo wandengeje. mvuge ngo umuntu wese uri muri gikari nabayemo niyiturize afite icyo Imana yamuvuzeho, mvuga ngo nzakugirira neza, nakabuza naho byatinda Imana ibizabisohoza. kandi burya ntabwo byahise biza, byaratinze ariko ni ukuri ndashima Imana mu gutinda kwayo iyije irakora. Imana ibaha umugisha. bakunze Iyobokamana TV, ngira ngo ni ubuhamya bukomeye cyane kandi burimo amasomo akomeye. ni umwana w'umukobwa wageragejwe n'ubukene n'iki kandi akageragezwa ari mwiza, abamutereta bashaka guprofita atariko nyamara ndashima Imana yuko nkiri umukobwa. bifite ikintu bivuze bikomeye iryo jambo, ryakumvwa n'abantu bakurikiye ikiganiro neza cyangwa bakuze. kuvuga ko akiri umukobwa ntabwo ari gushaka kuvuga gusa yuko ari uko atarashaka, oya, ahubwo aracyari umukobwa uhesha Imana icyubahiro muri ya mvugo y'ikinyarwanda nyine, ngira ngo mwabyumvishe ibyo ari gushaka kuvuga. Letitsi, reka dufate uyu mwanya tugushimire kuba wateye intambwe maze ukagana Iyobokamana TV ukitabira ubutumire bwacu ukemera gukora iri vugabutumwa. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayo bakora, iguhereza umugisha cyane kandi ni ukuri nutagwisari ntabwo uzabura kubona umusaruro w'iri vugabutumwa ukoze. nimero za telefone za Letitia ziraba zanditse ku kiganiro. Imana iguhereza umugisha, rusengere maze tuze tugana ku musozo. Mana yacu, Mana nziza, Imana y'imbaraga nyinshi, ise w'umwami wacu Yesu Kristo, enetara wiri stifo edeshara wiri manda gide stifo bra nihashimwe Uwiteka Imana yabaye mu ruhande rwacu. ibiduhiga byo ni byinshi, n'ibyaduhize ni byinshi, ariko niwadutaye niwaturetse. ndashimira Imana Data, haleluya. ndashimira Imana yabaye mu ruhande rwacu ubwo ababisha bahagurukaga. nihashimwe Uwiteka waturengeye mu bihe bikomeye. ndagushimiye Imana, ndagushimiye. waranyambitse, urangaburira, urakoze kugira uwo kwifuzwa. nihashimwe Uwiteka Imana, nihashimwe Uwiteka. ndagira ngo Letitsia wambaye neza uraberewe, nyamara icyo gihe nawe abimbwiraga. ni Yesu wabikoze, ni Yesu wabikoze. ndabigushimiye. niko nsengeye bene Data bari mu gihe nanjye narindimo. Imana ibagirire neza kandi Imana ibiyereke, Imana ibakuraho ahantu habi. hayiwe umuntu atize mu butayu habwandira bakabupfiramo, ariko iyi Imana ibagire neza. Imana ishimwe. ngaho rengera buri wese rero uri bwumve iki kiganiro, uri bwumve buno buhamya. Imana y'imbaraga nyinshi imukomeze. ufite amarira Imana imuhoze, ufite agahinda Imana ikamumare. Imana isubize
ibyifuzo by'abera bose ahantu baherereye, baba bari mu bihugu byo hanze no mu Rwanda. Imana ikomeze kubitaho, Imana ishimwe. Ba mu ruhande rwacu rero, umugisha Uwiteka Iyobokamana TV ndetse na Joel uyikoreraho, muha umugisha kandi ukomeze kumwagura cyane. Imana ikomeze kumubera ihema na sitara wiri foyedra. Imana ikomeze iganze muri we, izina rya Yesu, amen.